ariko unibuke neza ko aho Imana yagusize naho erega n'ijambo ratubwira ngo nzahu imugisha imirimo iva mu maboko yanyu. Ntabwo yavuze ngo nzamugisha amagambo ava mu kanwa kanyu, ahubwo imirimo. Aleluya. N'ibihe turimo twerekeyemo biradusaba gutekereza cyane kandi isi iyobowe n'imibare bigera ukaba uri umuntu ufite umurongo uhamye, ukaba niba uri mu Mana uyirimo neza, niba utayirimo yivemo nta kazuyaze kaza mu Mana. Aleluya. Ndafasha Bibiliya ngo kuko udakonje n'urwandiko rwandikira Lewodokiya rero kuko udakonje kandi ntubire ukaba uri akazuyazi, ubundi urwaye akazuyazi hega ari Imana irapuka ikakujugunya hanze. Rero abantu kumuganira reka kuba akazuyazi, hitamo ubire cyangwa ukonje. Buri wese ashira umeze neza. Yego umugoroba mwiza kuri twese. Umunsi wawe ute? Umunsi wiriwe neza, ikirere kimeze neza, izuba ntabwo ryabaye ryinshi cyane. Umunsi twagize amafu meza. Babyita amafu cyangwa ni amafu cyangwa amahumbezi. Urebye uyu munsi turashima Imana ko twagize ibihe byiza, twongeye guha ikaze ndetse n'abakunzi bacu badukurikirana uko bwije n'uko bukeye kuri Afrizone. Yego rero nitwe babone tugarutse ingeni z'imigambi Emmanuel ndetse na mugenzi wanjye Motanyi Bruno. Turwaye ikaze rero. Ndabashimiye. Turwaye ikaze ku Omega TV. Yego. Ubwo nawe uramo ikaze kuri Afrizone. Yego. Tuhaye n'ikaze ku ma YouTube channels abiri atandukanye. Yego. Tumaze kuvuga mu kanya. Yego. No ngo nitwe babane tubana ku bwije ndetse n'uko bukeye. Uyu mugoroba twateguriye insanganyamatsiko igira iti mbese inyatsi ibaho cyangwa ntabwo ibaho. Ese ni iki gitera inyatsi cyangwa inyatsi ikorwaho iki? Ni iki? Ese kugira ngo umuntu abe mu buzima budafite inyatsi ni iki yakora kugira ngo bugeremo? Yego. No Omega TV mukomeje gukurikirana cyangwa se Afrizone TV niho mukomeje kudukurikirana uko bwije ndetse n'uko bukeye. Tubaye ikaze muri iki kiganiro cyacu twabateguriye kuri uyu munsi wa none. Niyo nsanganyamatsiko tugiye kuganiraho, namwe mu bitekerezo ndetse mwatubwire uko mubibona nuko bigenda. Hanyuma muri studio turi kumwe na Mwendata n'ubundi Bruno. Nongeye gusuhuza mwifuriza ikaze ndetse no kugira umugisha Imana kuri uyu mugoroba cyangwa se kuri uyu munsi. Ndagushimiye cyane. Yego. Hanyuma rero nk'uko turi kumwe ndetse dufite ntabwo turi twenyine, ahubwo dufite n'abakunzi bacu badukurikirana kandi turi hano ku bwacu ndetse no kubadukurikirana. Izi ni televiziyo zacu, televiziyo zabo, uko bwije n'uko bukeye bagenda barushaho kudukurikirana ndetse no mu buzima bugeze gute busanzwe. Kandi turi hano ku bwanyu, kugira ngo mutubwire uko namwe mubibona. Wibyihererana nawe ntubigire ubwira, ahubwo utubwire muri makeya uvuga ati nanjye mbyumva gutya mbibona gutya. Yego. Dufite rero ikibazo tujye twibaza, abantu benshi tujye twumva bavuga ngo inyatsi. Eske ubundi inyatsi ituruka ku ki? Ese inyatsi ndabanza nkubaza, ubundi inyatsi ibaho cyangwa ntabwo ubyemera ko inyatsi ibaho? Buriya rero inyatsi ibaho cyane. Inyatsi ibaho cyo uvuze cyo nicyo inyatsi ibaho 100%. Yego. Ese buriya dusuppose ko inyatsi bituruka ku ki? Buriya ishobora kuba inyatsi ishobora guturuka mu buzima, ngewe uko mbitekereza ishobora kuba ituruka mu buzima tubamo. Inyatsi ishobora guturuka mu buzima tubamo. Yego. Ariko uhasanga n'akarande. Akarande buriya nabwo ni bwa buzima tubamo, rwa ruhererekane rw'ubuzima twakuriyemo. Bwa bundi tubamo niyo karande. Niyo karande. Birasa nibyo. Njye numva abantu benshi bavuga ngo ariko ngiye mbona inyatsi ya mbere ubundi umuntu ubaho wese adafite Kristo mu mutima we. Burya nabwo ni inyatsi. Ko udafite Kristo no kugira inyatsi. Urabivuga iki? Kuba ufite Kristo ntabwo nabivuza no kuba inyatsi wenda yabaho cyangwa se itabihari. Ahubwo ikintu ndeba kiriho ni kimwe. Kuba ahubwo iriya nyatsi kugira ngo ikuveho ni ukwirinda ibintu bishobora kuba byayigutera ahubwo wakwibaza ngo ese umuntu ufite Kristo we ntabwo inyatsi mugeraho? Imugeraho cyane. None turebe aho uravuze ngo
impamvu twareba ko ku mpamvu itera inyatsi. Buriya impamvu itera inyatsi ushobora gusanga iza mu buryo bwinshi na consommation tugira mu buzima bwa buri munsi. Impamvu ya mbere, niba na societe umuntu abayemo burya ishobora kukuzanira iki? Inyatsi. Uburya inyatsi abantu bagenda babivuga ku bukwishi butandukanye, ariko inyatsi nabyita nk'ikintu gisahura kitagaragara amaso y'umuntu ngo we wamwereka ko iki kintu kimusahura, ahubwo ni uburyo bukosoma amafaranga butinjiza, bwo ni uburyo buza bugakosoma byekorwa gize gute wakoze, ariko niwe ugaragaza ngo hinjije iki ngiki. Nibwo buryo wenda twavuga ko nyir'ubwite ntamenye impamvu irimo biraba bakora bavuga ngo afite inyatsi naye, kandi kuko wakiriye ugasanga mu by'ukuri ntutera imbere, ntugira gute, ntuzamuka. Wakibaza ko numva ari ubwo buryo inyatsi yagize gute izamo. Ni ubwo rwose ntabwo ujya kure cyane ibyo uvuze nibyo. Wenda ikindi kintu nakongeraho, inyatsi buriya nanone ishobora kongera igaterwa na ya karande y'umuryango. Nayo ishobora kuba inyatsi nayo yaza hafi aho. Ndagira ngo dusobanure utubahirije umuryango wawe, ariko izo nshingano ubahirije cyangwa ukazubahiriza nabi, nabyo bishobora kukuviramo inyatsi y'ubuzima bwawe wiberamo bwa buri munsi. Dufate nk'urugero, dufate wenda nk'umubyeyi wanjye cyangwa se undi muntu runaka yagize imyitwarire itari myiza, noneho ya myitwarire itari myiza yagiye anyuramo ikazatuviramo ba bana bakomotse kuri uwo mubyeyi, nawe yakarandi kazamukurikirana, ibyo ubuzima yiberamo ukaba inyatsi gusa. Turashaka gusobanura ku kintu cy'inyatsi. Yego, uravuze ngo byaterwa ku burere cyangwa se ku nshingano. Ubundi hari ikintu tubona inyatsi, hakaba n'icyitwa karande. Tukumva hariho karande nyinshi zitandukanye. Karande y'abantu bakize, karande njya numva n'abahanzi baririmba bakavuga ngo Theo niwe waririmbye ngo yabaza babibonye ngo bakamubwira ngo ni karande zo mu miryango. Njye ndatekereza neza ko ubundi inyatsi cyane, ikintu cya mbere kizana inyatsi gishobora guturuka ku bikorwa dukora cyangwa se kuri society twirirwamo cyangwa se tubaye na consommation. Impamvu ya mbere, umuntu umwigeze arambwira ngo ko mbona dukora iwacu mu rugo tugerageza kubona amafaranga, madamu arakora nanjye ndakora, ariko mu by'ukuri tujye twisevinga. Ndamubaza ese ukora umushahara ngo n'ikintu ku kwezi cyangwa se mwinjiza amafaranga angana iki? Arambwira ati iyo twinjije amafaranga makeya twinjiza nk'ibihumbi 500, none iyo musora nk'amafaranga ati yose bihuriramo bikarangira. Rara ngo umuntu akajya no mu ideni ku buryo amafaranga yose mwinjije mu yarangiza nta na make mwasevinze nibura cyangwa se muniteganize, nubwo ntuteganyiriza ibyago, ariko ejo uteganya ko akazi gashobora guhagarara iyo amafaranga sevinze akajya gute agakoresha. Arambwira ati yewe ati ntabwo nzi ikibazo tugira mu rugo, atabwo ndashaka unsengere musengere mfite inyatsi imirere nabi. Akimara kumbwira ngo musengere, narabanje ndatekereza ndibaza ese uyu muntu ngiye gusengera iki kibazo ambwiye gifite uburemere. Niba umuntu ashobora kwinjiza umushahara 400 cyangwa 300, ariko mu by'ukuri ukwezi kugashira nta ibihumbi 10 asevinze kuri account yiwe, urumva ni ikibazo kigize gute kitoroshye. Njye rero naje gutekereza ndagane inshuti yanjye banzunga, wemeye ko ngusengera, wemeye ko tuganira. Ndamubaza eske wambwira impamvu nko mu rugo iwanyu muri ibintu bingana iki nibura mu rugo iyo mwateguye lunch cyangwa se iyo mwateguye buffet asata cyangwa nijoro, iyo mwateguye kuri buffet muri iki? Ati turya inkoko mu cyumweru, bige turya inkoko, tutari inkoko zifunze n'amafi cyangwa se inyama z'inka, mbese ibintu nk'ibyo ngibyo. Daga rero nshuti yanjye genda mujye mugabanya. Niba mwaryaga inkoko 30 mu kwezi, murya inkoko 10. Niba mwaryaga mayoneze 5 buri munsi, murye 3. Buri kintu cyose ugenda ugabanya, uwicaza umugore mu biganiro. Noneho nyuma yaho nibirangira, nyuma y'uyu mwaka uzagaruke umubwire turebe ikibazo cy'inyatsi kizo gute kigeze. Umugabo yarankundiye aragenda nyine abikora kwa kunagize gute nabimubwiye. Hanyuma birangiye agagenda saving. Umwaka wararangiye agakamya ngo Emma ntabwo ngifite inyatsi, yaragenda abaza yanyitse agiye. Arambwira ngo ubu tuvugana
nari sevinze none umwaka urangiye mfite miliyoni n'ibihumbi 800 kuri akaunti yanjye. Ndavuga nti yes. Rero inyatsi abantu benshi bivuga ko inyatsi wenda ari ko umuntu batazi gukora. Buryo umuntu wese inyatsi mugeraho. Mugeraho icyo kintu uvuze aho hari icyo bita gukoresha umutungo nabi. Noneho hari n'inyatsi. Icyo kintu nakita ko gukoresha umutungo nabi. Noneho hari igihe biba ngombwa ko uba ufite amafaranga. Ayo mafaranga ufite wanareba ukabona uburyo ubayeho ntabwo uhambaye cyane. Kandi amafaranga ukora ni menshi. Aho ko bwije ko bukeye ugasanga imibare iragenda ihinduka nabi kuruta uko yakaba yiba myiza. None ugasanga na cyagiye tuvuge n'urugero warimo amafaranga runaka ku kwezi. Biba ngombwa ko ku kazi ukabura. Yego. Cyangwa se ubonye akari munsi yawe. Ugasanga n'ubundi ya mibereho wabagaho mbere ukorera menshi ni nayo ufite ukorera make cyangwa se nta nayo ukorera. Ugasanga ubaye mu buryo bumwe. Ibyo ni byo bikunda kubamo inyatsi cyane. Muri make niyo nyatsi. Ariko nanone iyo ushobora gufata umutungo ukawupfusha ubusa tuvuge cyangwa n'ubupfusha ubusa reka tubyite kuyarya. Yes. Ukayahahisha yose kararashize. Ugasanga nta mpinduka. Icyo gihe ahubwo ntekerezaho haba habuze ubujyanama umuntu kugira inama y'uburyo wakoresha umutungo kugira ngo ugende neza. Numva rero ahantu hakunze kuba hari ikibazo aho hantu. Niyo mpamvu dukunda kwitiranya inyatsi na karande. Oya, inyatsi no gukoresha umutungo nabi biratandukanye. Ni ibintu biba bitandukanye kuko wenda ari umuntu wenda dufate nk'urugero. Wenda hari inkuru yize kumva ahantu mu itorero runaka. Agira gutya umugabo wajya muri misiyo runaka yatumwemo na leta. Yari umugabo wishoboye koko. Agira gutya umugore agenda akaba ari umuntu ukunda gusenga cyane pe. Asenga ewana ku buryo nawe ureba akavuga ati uyu muntu kabisa yaremewe gusenga pe. Noneho muri ya misengere ye bikubitana n'uko umugabo agiye muri misiyo. Agira gutya kubera kwishimira gusenga no gukunda pasiteri uburyo yigisha. Kandi kuko ni ikintu cyiza cyane abantu benshi mukiye tunabikunda. Niba umuntu ashobora kuba guha ubutumwa bwiza akavuga ijambo ry'Imana ikakubaka ndetse nawe ujye gerageza nawe ureba akantu wigomwa utanga kugira ngo wa mupasiteri azakomeze agumane izo mbaraga. Ubwo ngiye kubwiriza ufashwe noneho bakangenera. Noneho niba nshaka kuvuga aho hantu dore ko se yakoze n'ibi. Yego. Ibyo yakoze si bibi. Yafashe imodoka yagendagamo umugabo umutware yamuhaye. Umutware yamuhaye ni nayo banagendanagamo bose. Umwe yagendagamo yamugeza ku kazi undi akayikomeza. Yes. Noneho aza gukora ikosa gutya arafashwa ya pastor. Ayiha pastor. Ati ndafashijwe. Kubera gutwarwa n'ijambo ry'Imana birangira akoze ikosa atabonumvikanye n'umugabo. Yabiganiyeho n'umugabo. Hari pasiteri umugabo azahagera avuye mu butumwa avuga ati ya modoka iri ati nayo pasiteri yabizi pasiteri wacu atwigisha ibintu byinshi byiza. Urugendo burimo aba yagusengeye kugera hano amahoro aba ari ijambo ry'Imana rero ryadufashije. Ni ukuri. Avuga ati warayitanze imodoka. Ati ndiko byagenze pe. Ati ibintu ntibishoboka. Arareba akabona ngo pasiteri sizajya kumutera iwe. Yego. Sizajya no kumutera mu itorero. Ahubwo reka nzamutire nayo imodoka nayo mutwariye aza kumbaza imodoka mubwira ko byahuriyemo. Yego. Bihangire. Bivuze ngo rero hari n'ukuntu aricyo twita inyatsi. Ariko natwe dukunda kwikururira ubwacu tukabigiramo uruhare. Ushobora kugira inyatsi ari ibintu bikubwiririye. Yego wenda n'amarangamutima abaho ariko iyo tunagira n'amarangamutima urabona dukunda kujya mu nsengero tugasenga cyane cyane abamama cyane nibo bakunda kubikora cyane n'abakobwa cyane. Ukajya mu nsengero bagasenga bakigishwa bagafashwa cyane niba ari umwuka wabo warenze sinzi urwego ibintu biba bigezeho. Noneho ugasanga ari mu kirere akibagirwa ko ari ku isi. Nanone ugasanga ijambo niba ryamutwaye yirengagiza ko hano ku isi afite n'umuryango agomba kwitaho. Ugasanga neza ibintu byose yabyeguriye Imana ntashaka gukora ubukene buramufashe
ugasanga atangiye kuvuga ngo ni inyatsi. Ni ukuvuga ngo yikururira ubukene ko abigizemo uruhare. Ni ukuvuga ngo no kuba umuntu yabona akazi ntakore kandi ibyo gukora bihari nabyo byamuteza indi nyatsi mu buzima. Ariko nanone tukiri aho ngaho mu murimo w'Imana ni byiza ko dufashwa tugakora n'ibikorwa bitubeshaho. Ni nayo mpamvu turi hano kugira ngo n'abakunzi bacu baze kutubwira uko babyumva cyangwa se n'uko babibona. Ariko mu by'ukuri ubundi ubuzima bwa mbere ni ugusenga, kuko ndatekereza neza ko Yesu yavuze amagambo akomeye avuga ngo nta kindi kirukana umudayimoni nk'uwo. Umudayimoni nk'uwo yirukanwa no kwiriza ubusa ndetse no gusenga. Ariko ntabwo yavuze ngo umudayimoni nk'uwo yirukanwa no kwayisha ibintu ufite. Si uko ibikorwa by'umurimo w'Imana bitemewe, ariko tuvuga urugero, tubanze turebe mu buzima tubayemo. Ese gusenga bitubuza gukora? Oya, turi ku ijambo rivuga ku nyatsi. Ntabwo gusenga bitubuza kuko bitugomba kujya gukora. Impamvu ya mbere, hari igihe ubona umuntu akavuga ngo ngewe Imana yambujije gukora, kandi ijambo riravuga ngo udakora ntakagire gute, ntakarye. Kuki Imana ikubuza gukora kandi ukarya? Okay, nibikubwiye ngo ntugakora uzayikore, no kurya izabikuze kuko ati ngewe ndagusezereye kurya ubwizafunga inda, niba gufunga inda ntugira gute, ntujye unarya, tuzareba bino bizagenda bite, kuko mu gihe inda irya. Kandi ijambo riravuga mu mubwiriza harimo ijambo rivuga ngo inda y'umukozi ni imutera gukora. Aleluya. Inda y'umukozi ni itera umuntu kujya gute gukora. Ni ukuvuga ngo erega ari nyatsiza. Tuvuge urugero, waje nk'uburwayi mu rugo, umugore kwa muganga, ejo warwaje umugore, ejo warwaje umwana, ejo nawe warwaye, ejo warwaje nyoko bukwe, ejo warwaje iyo ibintu by'uruhererekane bisimburaniraho buri kanya. Iburya iyo ni nyatsi, kuko si ikintu wahamagaye, ni ikintu cyagize gute, cyaje kiyakugwirira, kigico gitwara umutungo kiba wangiza. Ariko tukiri aho ngaho, nka buriya tugiye gato ku bantu byo gusenga Imana, bambona gusenga bidateza inyatsi. Ubwo we ntabwo ari cyane, biragabanya. Oya, ntabwo twemeranye. Ntabwo biteza inyatsi, nta nyatsi bitera. Ariko kugira ngo inyatsi ize, ntabwo ko nyiri ubwita bigiramo uruhare mu gusenga. Oya, uzi se kuntu simvuga ko gusenga harimo inyatsi, ariko uburyo ki tubitwaramo birashobora kutuviramo inyatsi cyane. Imyitwarire tugira mu gusenga cyangwa se amarangamutima yacu, amarangamutima yacu tutabasha gukontorora, tubashe no kwanariza. Buriya igitabo bita Bibiliya kirimo ubutumwa bwose wakenera. Bwose harimo inzira zose, inzira mbi zirimo, inzira nziza zirimo, mbese inama yose irimo y'ubuzima wakenera kuri iyi si kugenda ugeze mu ijoro. Byose birimo birasobanutse. Ahubwo uburyo ki tubifata, wemera ko bire ijambo ry'Imana ari ukuri? Ni ukuri cyane. Kuko Bibiliya impamvu nemera ko ari ukuri, wenda ntabwo yanditswe n'Imana, yanditswe n'abantu, ariko abantu bahawe imbaraga n'Imana. Bahawe imbaraga n'umwuka w'Imana. Imana ikabaye uburyo babikora. Uvuga ngo rero iriya Bibiliya uburyo ki ikozemo, uburyo iteguye, nta kosa ririmo. Ikosa twijyana rimwe, ahubwo imyigishirize uko tuyiga, uko tuyifata twebwe ubwacu, uburyo twifata mu myigire y'ijambo ry'Imana, uburyo twitwaramo niwe bihatuviramo za nyatsi. Tuvuge nk'urugero rworoshye, ushobora kuba n'urugero, dufate nk'urugero, ushobora kuba nkava mu rugo, wenda dufite umuryango ngomba kwitaho, havayo ntarasi nsize mu rugo, sibyo? Noneho nkajya gusenga, kandi babizi neza ko bavuga ko muri Bibiliya bavuga ko roho nzima mu mubiri muzima, none niba ndafite aho gukora, tuvuge ntabwo ufite aho gukora, nibyo, ariko ugiye gusenga umunsi wa mbere, uwa kabiri, uwa gatatu, ikigo cyashize, wa mwana arimo arishwa n'inzara mu rugo, iyo bahinduriye n'umwuka uri bushire. Ahubwo impamvu mvuga ko wenda inyatsi ishobora kuviramo aho hantu, ikintu nemera ni kimwe, ushobora kugenda ugasenga, ugasaba Imana, ugapfukama ugasaba Imana, ukavuga ati Imana, iyi nzira ndimo urimo urayibona, ubuzima mbayemo urabureba, shira inzira mbona akazi, nkayisenga, narangiza namara kuyisaba nkatagenda nkashakisha
none byakwanga haleluya byakwanga nkagaruka nkavuga ati mana aha hantu n'ubu sindasobanukirwa inzira ndagusaba kumpa inzira iboneye y'ukuri nanjye nanyuramo ngo kugira ngo umuryango wanjye ubeho yego noneho urumva ko aho wasabye Imana bagenda gukora none hari abandi bajya bakora amakosa akomeye ugasanga murwara ibibazo byarenze urugo kandi wenda ufite n'imbaraga zo kuba wanakora ufite duvuze n'urugero hari abantu wenda reka mbaho nk'urugero rworoshye rwumvikana tuvuge n'urugero ushobora kuza gusenga wenda nta n'akazi wenda mfite aho nagakura simfite aho nerekeza umutima aho nkabanje nje gusenga ariko ugacunga pasiteri ukamuganiriza nk'inkuru yawe ko yahagaze uko byagera kose yagutega amatwi naho yagutega amatwi ntagira icyo agufasha afite izindi nzira yabicishamo afite inama yaguha indi nama yagufasha agakemura ikibazo cyo mu rugo cya kintu twakita inyatsi kikaba kirakemutse ariko hari abandi bantu birengagiza inshinga ugasanga nk'ubuzima bamwe yabuhariye isi ameze nk'utuye mu ijuru iby'isi ntibimureba isi y'ibibazo ntayibamo yibera mu yindi si ugasanga icyo kintu arimo akitinya cyane ko nawe ayafite inzira kuko urabona n'urugero ushobora kuvuga ati wenda n'urugero yego wenda ntabwo wenda wabwira umuntu uwo ari we wese wagukemura ikibazo nawe ureba umuntu ushobora kuba yakumva ukaba wamusaba inama cyangwa se ukamusaba kuko n'urugero ushobora kujya gusenga n'urugero ngasengera mu rusengero runaka usanga usengeramo ukagenda ugasenga ukaza ukavuga ati se mwene data nta ku muharuro wawe nta kuntu nazaza nkaguhara twatsi nabonye turimo turamera hariya ubwo iyo ni inama wigiye kugira ngo ubone imibereho kandi wicishije muki muri wa mwene data musengana kugira ngo noneho ejo atazanagucishamo ijisho yumvishe bagusohoye mu nzu cyangwa se yumvishe bibye cyangwa se wabuze mituweli n'ibindi twibutse abantu neza ubundi gusenga ufite umutima utuje bigira inyungu nyinshi cyangwa se umumaro mwinshi ariko bitandukana ubundi ni ukuvuga ngo gusenga kwiza ni uko umuntu aba mu bihe byo gusenga ntamere nk'utuye mu mwuka cyane kuko abantu iyo urebye muri iki gihe ku mugani nk'uko warimo wamubivuga agira rero umuntu ugasanga ubuzima bwe ameze nk'utuye mu mwuka ariko ndajyana ntangariza abantu bose badukurikirana ntabwo dutuye mu mwuka umwuka tuwugiramo n'ibyo tukuzura umwuka wera sibyo tukabona n'Imana ndetse Imana ikanavugana natwe ariko hagati yawe Imana ivuganiye n'umuntu gushyika ku cy'Imana igiranye na cyangwa se kwisezerana nshuti yanjye harimo ikintu gikomeye cyane harimo umwanya muremure harimo ikiraro kugira ngo uve kw'iki kiraro uzacyambuka uzakike hari hakurya uhuramo n'ibintu byinshi mujye muri biriya muri inzira z'Abisirayeli bavuga ngo mugende mujye mu gihugu cy'i Kanani ntiyababwiye ko bazahura n'ubutayu ntiyababwiye ko harimo inyanja ntiyababwiye ko harimo Yorodani ntiyababwiye ko harimo Abameleki cyangwa se Abayebusi ibyo byose bagiye bagenda babona byo hehe mu nzira ariko tukiraho ikintu gikomeza umukristo wavuganye n'Imana cyangwa se umunyamasengesho uba mu byo bye neza byo gusenga akomezwa n'inkomezi ubundi inkomezi bavuga ngo ni iki inkomezi ni ubuhamya bw'abandi bugenda bwubaka wa mugenzi ujya mu gihugu cyo mu ijuru akavuga ngo ushingiye ku byabaye kuri runaka Imana ikamurengera nangiza agira gute izandengera ni nayo mpamvu wa muntu atajyara yiganyiza avuye ngo Imana izantabara cyangwa se areka gukora no nibivuze ko Imana idatabara pe ariko inzira Imana nciyemo inabara sizanya bitabara kuri tuvuga urugero dufite impano zitandukanye ushobora kuba ufite impano ngiye yo kuririmba abantu bagafasha ushobora kuba ufite impano yo gusenga abantu bakajya gute bagafasha uko dufite impano zitandukanye ni nako character z'ubuzima tubayemo cyangwa se features z'ubuzima bwacu bugize gute butandukanye ni nayo mpamvu rero nta kindi kintu gishobora gukura inyatsi ishobora kuza iturutse kuri Satani ariko ishobora no kuza iturutse ku burangare umuntu yagize gute yabigizemo uruhare ikindi n'inyatsi ishobora kuza kubwo kudakizwa neza ukabangikanya Imana baba ngo nzajya gusenga ejo waba gusenga ejo umwana yarwara ukajya ku mupfumu no ibyo nakafuri cyangwa wapanga gusenga ejo unakubwira ati atari ko hano mbonyikira wa munsi wapangiye Imana ugatanya kuvanga n'ibiraka icyo gihe ushobora kugira umwaka
ubundi no kutagira gahunda nabyo bizana inyatsi kuko icyambere uba ufite akajagari. Niyo ngo iyo ujagaraye ureba ku byariya n'ibyariya byose ugenda ukomata utwara nabyo bizana akajagari. Ubundi bisaba iki? Bisaba utekereze. Hari imvugo isigaye iriho ubwira umuntu agahita avuga ngo sinabiteguye. Wabyumvise? Sinagize gute? Sinabiteguye. Ariko nshuti yanjye mwene dako bakubwira gusenga ngo ntibabiteguye gukora ibyaha ko bitegura kandi gukora ibyaha akabya gute bikamworohera bikanihutira cyane bikakorohera byo bigusaba kuba wabiteguye. Ngaho tubwire gukora ibyaha uba wabiteguye cyangwa ubyibonamo. Ubundi ikosa ribi iyaba uko twakasenze Imana ikatugira neza ikaduha imbaraga, noneho ubundi nk'uko umuntu yibona mu byaha akanya ko yibona mu byo gusenga atavuze ngo nk'uko umuntu adategura, kuko nta wategura gukora ibyaha agashinduka agize gute abiguye. Ariko umuntu turi gusenga agati no ntabwo ibere byo gusenga ngiye nabiteguye, ibyo nabyo ni inyatsi ufite. Wenda reka uvuze gutyo ibintu byo gusenga buriya ibintu biba birimo experience iri hejuru. Ushobora kuvuga ati nayo mfite gahunda yo kujya gusenga uyu munsi ari ku cyumweru cyangwa se kuwa gatandatu bitewe n'igihe umuntu asengera. Yego, fasha umunsi runaka niwo nsengaho, noneho ugakora ikosa rikomeye. Wajya kumukumva ejo atumbonye ikiraka kikende hari, noneho ka kazi uryasengesho wagiye gusenga urisimbuje ikiraka, kandi bari icyo kiraka nta nubwo kinashyitse. ariko se cyanagutunga nanone kiraho tumaze nk'iminsi 3 sifite akazi mu rugo, sibyo? Kandi mugo dukeneye kuri iki mbonye nk'akazi ndakabuze gukuraho 2, ariko je nasenze no munsi nasenze, sibyo? None ku munsi wa 3 mbonye akazi, reka dusenga kugira ngo Imana dutabara. Ubu se usenga kugira ngo Imana kugira neza, ujyanga Imana aho tari bwishobozi hagushobozi. Yes, yagushobozi. Kakazi bakitaba mu bintu bakanga ati rero Imana tubonye akarakaza ukajya gutuka kokora. Nategwe gusenga sinajya gusenga. Aho ushobora kubona najya mu kazi, sibyo? Ariko uburyo nabikoramo cyangwa ati wenda sinaheruka akazi nari nashomereye ubukene umeze gutyo, nkafata umwanya ajya muri ako kazi. Ariko ejo wa munsi ko nubona Imana iravuga ati umunsi wa 7 uzirika umunsi wa 7. Umunsi wa 7 ushobora kubara bitewe naho uhereye uba, ariko umunsi wa 7 kugira ngo no umuntu ku giti cyiwe sinagomba ngo ushobora kuba kuwa mbere, ushobora kuba kuwa 5 bitewe naho umunsi uhereye uba. Icyumweru se n'isirinde cyangwa se bitewe kuwa 2 ukageza kuwa 3 ukagera kuwa mbere w'ikindi cyumweru, iminsi 7 bishize. Cyangwa byaterwa nuko nawe ubwawe n'igihe wayo cyo kubana n'Imana, n'umwanya wihaye. Kuko ubana n'Imana ntibivuze ngo habe itegeko ry'igihe ubana n'Imana, kuko none se mu kazi ubana n'Imana bigakunda cyane rwose. Ahantu ari hose wabana n'Imana bigakunda, kandi ugakora ibintu byawe bikagenda neza. Na ya Mana ukayizirikana uko ari gutije umwuka, kuko nyuma ikwambuye umwuka nta kintu wakimaze kwisi. Ubundi umuntu agizwe n'umwuka, nubwo twiga ko umuntu agizwe n'ibice 3, ariko mbona iby'ingenzi ni umwuka. Icy'ingenzi cyuti ibindi ni umwuka, kuko iyo umwuka uhagaze gato ariko ubuzima bw'isi buba burangiye. Yego, none mwene data niki twatangiriza abakunzi bacu, niki twakora kugira ngo twikure mu buzima bumeze bw'inyatsi? Akenshi niyo turi mu buzima bw'inyatsi cyangwa se dufite nk'izanyutse twavugaga ibyo wenda bitewe n'ukuntu n'abakurana nabo n'abagendana nabo, ibyo byose nyine bigenda bigira ikindi bitwigisha. Burya ibintu byose biba kugira ngo bitwigishe, ariko se size ngizi twakwiki kugira ngo twikure muri ubu buzima bwo kubaho tudafite, kandi tugomba kuba tugize gute dufite. Niyo mpamvu uyirobye ku banyamasengesho benshi usanga bagaragara nk'abakene cyangwa se nk'abantu baciriritse, ariko nubwo baciriritse bafite iby'agaciro muri bo, ariko iby'agaciro twari muri bo ntabwo bihabwa agaciro nk'uko bakabihaye agaciro. Ku bwacu twe tugomba kubanza tugahabyaye agaciro, nitumara kubiha agaciro natwe tuzihisha iki agaciro, sibyo? Ndatekereza iyo umuntu amaze kumenya ikintu afite, wamenye ko ufite izawe mu ntoki, ntabwo wayishyira ahagaragara, wayibika. Mama kwibika ukavuga ngo izawe kuba ko nyibitse nanjye nzayibikura igihe nyacyo kigize cyo kugira ngo nyibikure. None kugira ngo turebe ese mu gihe nk'iki ngiki ni iki cyakorwa kugira ngo tube mu buzima abantu tudafite inyatsi? Gusenga tubireke tujye mu kazi? Ese gusenga
no gukora byose tubihuze. Hagatanga ngo biravuga ngo biri muri Yakobo biravuga ngo kwizera kudafite imirimo kuba gupfuye. N'imirimo idafite kwizera bigize gute nayo bipfuye. None twakora iki? Niki twafasha abantu cyangwa se iki twakwifasha kugira ngo turebe ko nibura inyatsi zigabanuka? Icyo kikuye mu inyatsi igabanuke. Inyatsi ndaza kubishyira mu byiciro bitandukanye kugira ngo ibyo byose twirinde izo nyatsi n'ibyo twitiriye inyatsi nubwo bimwe na bimwe hagiye biba atari byo. Yego, nitubanze tugire intego muri twe. Tubanze tumenye ngo uri ku isi, banze umenye ko uri umwe rukumbi ku isi. Isi gusaba kurya, si gusaba kwambara, si gusaba kuryama, si gusaba kubaho, si gusaba kurira umwana ishuri, si gusaba kwivura. Haleluya, turi mu isi. Wanze umenye kuri ku isi nkawe ku giti cyawe. Mbese umere nk'icyo, umere nk'aho ari wowe witunze, umere nk'aho ari wowe wirebaho mbese mu buryo bwawe. Umara kumenya iki kintu, umara kumenya uko ubayeho, icyo bizagukura mu cyo bita ikigari. Numara kumenya uko ubayeho, umara kumenya uko ubayeho ukabaho nkawe ku giti cyawe, ukirinda icyo bita ikigari. Ibyo bizagufasha kurwanya inyatsi. Ukabaho ngiye kubanza mpera ku cyo bita inyatsi nubwo atari byo. Yego, utangiye ngo ubukene ngo bwaranyishe umeze gutya na gutya, ngo runaka nafasha, ngo navutse mu muryango umeze gutya, nanjye ngo nzabaho gutyo. Hari igihe biba ngombwa ko reka wenda nkubaze no gukanduka karandemo gati mbihuze. Ari igihe ushobora kuvukira mu muryango ukennye, ukavukira mu muryango ukennye cyangwa se utanize, birashoboka. Yego, noneho abakubya wenda sogokuru yakubitanye n'ubukene, aracisha umubyeyi wakubyaye nawe bimera gutyo, ugasanga ni ibintu byakubaye nk'uruhererekane rw'ubukene. Noneho cya kintu cyakora ugasanga cya kintu yita inyatsi ahubwo we ari mu kigari. Arabona runaka ameze gutya na gutya, wakifuza kuba nka we, kandi we ntabwo abanje kwitekereza ngo amenye aho akomoka, amenye n'intego afite yo gukora kugira ngo icyo ageraho. Noneho we akavuga ati reka njye gusenyera inyatsi. Noneho za nyatsi yitwa ngo ni inyatsi, arimo ayivuga ko ari iy'umuryango. Icyo nemera cyo buriya inyatsi y'umuryango nta n'ubwo inabaho, uretse ko wenda abantu dukabya. Buriya inyatsi y'umuryango ahubwo ni karande, habaho karande. Ni karande zibaho z'umuryango. Wenda kandi tuzagira umwanya wo kuyivugaho, ariko tubazaniye n'umuntu umutumirwa tuzamutumira hano muri studio yacu atubwire ku bintu bya karande. Noneho ya nyatsi witwa ngo ko tumutse mu muryango, wowe urimo uranga kujya kwirwanya. Icyo tutaza kwirwanya, ahubwo wowe ukavuga ati n'ubundi mu muryango wacu umeze gutya, nko mu gisekuru cyacu cyangwa n'ibibazo bimeze gutya. Wowe nkaho ugafashe umwanya urebe, usubiza amaso inyuma, urebe usenge wirukane za mbaraga, urebe aho wakomotse. Noneho unavuga ati ngiye gusenga, nsabira Imana ko idukura muri aya mazi abira, reka nyita amazi abira. Noneho senge cyane nsaba Imana, ariko nayo nsaba Imana Mana ngo dufashe mbashe kugira gushaka impinduka mu muryango. Hanyuma ngende nifate ubuzima bufatika, ubuzima nyabuzima, mbashe gutera imbere. Aho kugira ngo ubwo ikintu cyita cyica umuntu, ahubwo asenga ngo Imana imutabare mukure muri ako kaga. Asaba Imana ngo imufashe abone imbaraga n'ibyo akora, afate kakaza akora agahuze na rya jambo ry'Imana, Imana imufashe muri urwo rugendo. Kuko Imana yakubwira ati tera intambwe imwe, nzagutera 99 zisigaye. Wowe ntabwo ushaka kubikora, wowe ushaka ko Imana yanze igatera intambwe, ahubwo wowe wakabanje gutera intambwe, Imana ikakongeraho zisigaye. Rero ikibazo kibaho muri nyatsi, abantu benshi basa nk'abo bacurika ibintu. Wowe ushaka ko Imana ikubanza intambwe, kandi wowe uzanarebe n'umubyeyi abaye nk'ugufasha, agufasha mu cyo urimo uragerageza gukora. Niba nta kintu nta ntambwe urimo uratera, umwereke icyo ushoboye, nawe ntazagufasha. N'Imana rero ni uko, Imana nayo igufashiriza mu rugendo urimo. Tuvuge niba urimo urasenga, ariko ukibagirwa gushaka ibigutunga,
icyo gihe Imana yaguhaye ibishoboka byose. Yambwiye ati gerageza utere intambwe ntange nze musanganire. Ubwenge bwawe ubyaza umusaruro hanyuma nanjye ibisigaye ndabyuzuza. Noneho akareba n'indi nyatsi noneho yindi. Indi nyatsi noneho iyo nakita ko nemera. Hari inyatsi ushobora kugira gutya ugakora cyane bikanga. Ukagira gutya ukayagusenga Imana ikakumva. Noneho muri cya gihe cyo itangiye kukumva igiye no kugusubiza ugatangira ukamucitsa intege. No gutangiye gucikira intege ni Imana ari gufashiriza. Yes. Noneho ukavuga ati ibintu byaranze n'ubundi narasenze ugatangira ugacika intege. Kandi rwa rugendo rurimo uko muri Imana igufashiriza ahantu henshi. Ishobora kugufasha, ishobora kugufashiriza mu butoya bwawe, ishobora kugufashiriza mu bukuru bwawe. Imana ifashiriza ahantu habona hakwiye. Yes. Imana igufashiriza ahantu henshi habona hakwiye. Amen. Hari igihe umuntu ashobora kuba nk'umuntu usenga abantu bamureba akavuga ati uriya muntu yataye ubwenge n'umwisikoro kandi muri Imana hari undi muhamagaro yamuhaye. Yavuga ati hariya mu ijambo ry'Imana uri hano uri murigishiriza niho nzaguhera umugati uzagutunga n'umuryango wawe uzirahereza. Bravo. Noneho hakaba harimo abantu babishobora kandi n'abatabishobora. Hakaba n'abantu bashaka kubyinjiramo bitari ibyabo bakabyinjiramo kubw'inyungu runaka bazakurikirana. Ugasanga biriya bintu birapfuye. Uzaze gusanga inshuro nyinshi bikunera kuba uzabibona kuba pasiteri benshi bagiye unabumva cyangwa se pasiteri yarimo yigisha ijambo ry'Imana. Imana yamuhaye umugisha, wa mugisha yamuhaye amupfusha ubusa. Yes. Ugasanga ibintu bye bigarukiye aho ngaho. Yivanze mu muhamagaro w'abandi. No kuvuga ngo nkuko wagumye ubivuga, inyatsi ya mbere ni mu bitekerezo. Banza urebe mu mirire yawe na consommation uko usoraza buri kwezi. Cyangwa se regisi iyobowe n'imibare. Impamvu iyobowe n'imibare, Yobu yavuze ngo henga pimirwe ku minzani ireshya kugira ngo Imana ibone ko gutungana kwanjye kugize gute gushyitse. Ubundi umuhamagaro ni iki? Umuhamagaro utandukanye, umuhamagaro wo gukorera Imana ni n'inzira igoye abantu benshi bageramo kwihangana bikabananira, bakongera bakadeviya bakava mu murongo bagatambikira bakajya mu bindi. Impamvu batambikiye niyi, baje mu mihamagaro itari ya, ahubwo baje bitewe nuko Burino nyina asanze abyina bikemera, agahanura bikemera, aho batuke nanjye nibura nibona mwabira bizagenda. No, sibyo. Ahubwo kumugari banza utandukane nabo mugendana, uhindure imyumvire, uhindure imyibwire, uhindure imitekerereze, Yesu abe mu buzima bwawe. Numfata ibya Burino ugafata n'ibya Manuel byose ukabishyira muri wowe bizakuvangira. Ndatekereza ko ari kuvangira uzavuga ngo iyo mbimenye. Rero ikintu twatangariza nk'abakunzi bacu no kugira ngo tubabwire itangazo. Burya dukwiye gutuza Yesu mu buzima kuko niwe wibanze, tukamutuza muri twebwe. Ariko bikanadusaba gutekereza no guhindura ibitekerezo. Intekerezo zacu tukazihindura. Kuko inyatsi pe ibaho twabivuze ayishobora gukomoka no gukizwa nabi ngo bitera umwako cyane ko hari n'abantu bajya mu bintu by'Imana bakayivangavanga ugasanga kandi bimunaniye. Rero ikintu twavuga nuko abantu tugomba kuba maso, tukayungurura tugasenga. No muri birahanditse ubura ubwenge nzabujugunya. Kuko impamvu Imana yabivuze gutyo yagira ngo ukurikire ijambo ry'Imana, ariko unibuke neza ko aho Imana yagusize naho. Erega n'ijambo ratubwira ngo nzahu imugisha imirimo iva mu maboko yanyu. Ntabwo yavuze ngo nzamugisha amagambo ava mu kanwa kanyu, ahubwo imirimo. Alleluia. Imirimo iva mu maboko yacu ni Imana izareza iki? Izareza umugisha. Rero tumenya no gushimira abakunzi bacu dukurikirana uko bwije ndetse no bukeye. Twavuga byinshi uko by'inyatsi. Twavuga byinshi. Ari yawe ntagira. Barasijyanga nyasigura. Gusa icyo umuntu agira wayituruka kuki? Muri inyatsi ni kuri karande cyangwa aya gusinamye ibyo byo. Kuko sinamajije cyane. Ariko ikintu cyemera ko inyatsi nta muntu utayigira. Ahubwo tugize itandukanye. Ariko inyatsi tugomba kwirwanya. Ijambo ry'Imana tuyicishije mu gukora no kwihangana. Yes. Kwihangana
gukora mu ijambo ry'Imana tukarwanya mudushyigikire mudutize imbaraga sibyo bakunzi bacu ni mudutize imbaraga turwanye inyatsi turebe ko inyatsi yatuvaho. Wowe urimo dukurikira ugerageze wohereze link hirya no hino ku bantu bose bashoboka kuba wagezaho ijambo ry'Imana. Nawe urabushyize itafari kuri urugendo rw'ubuzima tubamo, urabufashije benshi. Utange comment, like, subscribe aho kuri Omega TV, kuri Afrizone, kuri subscribe, like, comment hose mudushyigikire, mutwereke ko ibyo tubagezaho umunsi ku munsi mudukurikira. Ikitubwira ko mudukurikira tubwirwa na za comment, za like, icyo kitwereka ko ibyo tubagezaho mudukurikira kandi turi hano ku bwanyu. Yego turabashimira rero kubwo kuduha umwanya wanyu, inama ndetse n'ibitekerezo n'ubundi buryo bwose mudufasha kugira ngo tugere kuri uyu mwanya. Turi hano ku bwanyu kandi namwe muri aho ngaho ku bwacu. Turabakunda cyane, twe turimo tuvuga ku bintu by'inyatsi kandi nawe urebye wasanga inyatsi ubanza ugenzure wumvirize cyane, wumvirize insanganyamatsiko y'ijambo twaganiraga. Twavuga ku bintu bijyanye n'inyatsi ndetse n'imibereho ubuzima bwa muntu, ariko twashyigikiye ko isengesho riza ku mwanya wa mbere, kuko akenshi iyo udasenga ngo mu byo gusenga ukajya gusenga ufite ishyari rya mugenzi wawe kuko ameze neza, no, ibyo ntabwo wabona igisubizo cy'Imana. Buriya hari abantu benshi basenga ko basenga bafite ishyari cyane, agasenga afite inzika, ibintu biraho, agasenga afite byo kurenzaho ibintu mbese ibintu nabyo ni inyatsi. Ariko ubundi inyatsi ya mbere burya no kutisobanukirwa. Burya umuntu utisobanukirwa ntashobora kumenya aho n'aho ajya. Ntaho yahamenya ate? Kuko ahora mu kigare, ahora mu kavuyo. Inshuti zawe. Oya, nk'uko ibyo vuze, hari ukuntu abantu bajya bakora amakosa, ugasanga wenda amashyari, uburyarya, ugasanga bya bintu urimo urakora nabyo ubwabyo birimo birakuviramo umuvumo ukomeye cyane. Ugasanga nkaho burya ngo ufate umwanya utakaza mu bintu uzi neza kubeshya bidafite akamaro, ahubwo wabireka ukajya mu byo ushoboye bigufitiye umumaro, ntukomeze gutakaza umwanya. Kuko umwaka uko ushira ugataha, umwaka uriyongera ntabwo uvaho, ntabwo usubira ubwana, ahubwo ujya kure. Yego mujye mugerageza basenga, ariko banahinduke, murahindure imitekerereze, ahinduke amara rwose, muhindukire kuri Kristo, muba abagenzi bajya mu gihugu cyo mu ijuru. Hari akarimbo kajya kafasha k'umuhanzi witwa Gerardine, yaravuze ngo ntabwo nzi iminsi nzamara mu isi, ntabwo nzi iminsi sigaje mpumeka, ariko niba ari myinshi ntizapfusa, oya, ariko niba ari mike ntizapfusa, iminsi yanjye ntizapfusa, iminsi yanjye ntizapfusa. Mbese yaba myinshi yaba mike, we yamaze kwisobanukirwa bati yaba myinshi ngomba kwibyaza iki umusaruro, ndetse yaba na mikeya ngomba kwibyaza iki umusaruro. Aho isi rero irimo bituganisha n'ibihe turimo twerekeramo biradusaba gutekereza cyane, kandi isi iyobowe n'imibare minini. Ukaba uri umuntu ufite umurongo uhamye, ukaba niba uri mu Mana uyirimo neza, niba utayirimo yivemo, nta kazuyaze kaza mu Mana. Haleluya. Ndafasha. Biravuga ngo kuko udakonje n'urwandiko rwandikira Lewodokiya, biravuga ngo kuko udakonje kandi ntube ukabura akazuyaze, ubundi iyo ubaye akazuyaze hega Imana irakuka ikakujugunya hanze. Rero abantu kumwanireka kuba akazuyaze, hitamo ubire cyangwa ukonje. Habe uvuga ngo uzaririmba, usambane, uzaruga, uze mu nzu y'Imana, wibe, ubeshye, ibintu byose bifatanye byaba ari ukwiyorobeka, bimeze nka butuku ngo yicaga mu idirishya akabata, ariko ndibuze kumva ibyo hanze. Rero siporo na peri bari buze gukina, ngomba kumenya ibyabaye, kandi Budesiya ndetse na Kabudesiya barwaye muri karitsiye kabata, ariko runaka yahanuye nakano kabuze kurimbana, mbese amakuru yose agashaka ko ibyo nakavuga uzatanye icya mu nzira ugarukira mu nda wajya kuko ntabwo wagenda mu nzira ebyiri. Bibiliya avuga ngo nta muntu ukeza abami babiri, ushobora gukunda umwe ugasuzuguza undi. Yego turabashimiye rero, mwari kumwe na Nizimigambi Emmanuel ndetse na mwene data batanye Bruno, turabakunda cyane. Bye bye. Yes, abamugisha.